None se gushira nugenda ntabwo uzanca inyuma? Mbega icyana we! Natakaye wallahi. Ntuba ngo nzagukumbura pe. Urakoze chéri, urakoze. Oya, humura humura, erega si ngombwa guca bugufi, haguruka wicare. Sawa rero, ubwo reka Uvuze akantu kari Urakoze mwana wanjye. Uvuga neza wagira amanota meza. Yego rasha mwana wanjye. Erega mwese ubundi iyo turi hamwe gutya ikipe yacu iratsinda, kandi ndababwiza ukuri nta cyagira gute. Nta cyatuma. Mushyireho rero niba turi kumwe, shyiraho nawe, shyiraho, oya gashyiraho, shyiraho Nibyo. Kano. Nibyo. Oya, shyiraho aka. Nibyo. Nibyo. Turi kumwe nta cyaduhungabanya. Amasaro aseseke, amasaro aseseke. Nkabona iyo umuherutse nari ukuvuga uti ugiye kureba umubyeyi ngo araguhamagaye, byagenze? Byagenze neza. No kumpamagara ngo telefone byibuze mbwire ko bimeze, kubona nyuma yaho mbona nk'iyo hirya natekereje kuguhamagara nawe ntiwatekereza kuntekereza nka fiyanse wawe. Niyo na phone yanjye yari yanzimye. Phone yawe ntese, phone yawe izimye igihe kingana iki? None se gushira nugenda ntabwo uzanca inyuma? Ntabwo nagushima, sinshobora, ni wowe wenyine cyane. Ni byiza niba utazanca Mu inyuma. bandi bose ni wowe nacaguye wenyine. Ni byiza. Ni byiza niba utazanca inyuma. Wowe se ko wowe sinzi ntabwo wanca inyuma wowe? Shawari. Niko bimeze? Niko bimeze. Wibuke ko njyewe sinkunda umuntu unshimira, urumva? Nanjye ntabwo mbikunda ariko urabizi. Uzangerageza gatuma hari ikintu kiba. Ikiyogo. Mbega icyana we! Icyana cy'aya masaha mwana! Ya, ni ukuvuga ngo iyo byonyine iyo njyewe umuntu angerageje no mu busanzwe ibivuka arabyirengera. Sha ntabwo naba ndi kugerageza. Ntabwo naba ndi kugerageza. Okay. Uri sure? Ya, ndi sure, ntacyo ukora ndi kukubeshya. Ariko ntabwo nakubeshya. Ni ukuvuga ngo mu minota nsigaje iminota mike yo kuba ngiye. Mu minota mikeya rero gira icyo umbwira nk'umufiyanse ngiye kuba nsize. None niwe wayiguze, ibintu biba muri uru rugo byose ni ibyawe, nta mpamvu zo kugumya kurakara, kandi iyo urakaye ibintu byose birapfa. None rero ngusabye imbabazi z'ibyabaye byose, byose umbabarire, byose byose ubimbabarire pe, n'Imana ijya itanga imbabazi, ariko ndakwinginze ongera ugaruke, akira na telefone ndayiguha. Ariko iki ntabwo ari igikoresho umuzungu yakoze. Yego. Iki gikoresho kigeze kiza ubwo njye nawe twari turi guteretana. Reka rero nkubwire, hafi yo kumenaho igikombe cy'amazi ejo rwose. Niba wari ugiye kumbatiza bwa kabiri simbizi, hafi yo kunkubita ku mbabura yaka. Ese mbabarira umbwire ko ari uko wenda twagize amahirwe umukobwa wacu akaba adahari, iyo aza kubona ishusho yari ihari biriya bintu iyo aza nko kubibona, mbwira urugero twari kuba twakamuhaye azatwara nk'impamba nawe ajya ku mugabo we. Niba wafashe amazi we yari kuzafata iki? Yari kuzafata ikibando cyangwa agafata amavuta ashyushye. SMS rero ije ni uko ngomba kugenda. Imodoka rero yahageze muri kano kanya, ngiye kuba nywushyizeho, urumva ugiye gusigara rero usigare witegura, ntabwo musize kugira ngo wibere mu bindi, uhite ubona umwanya wo kujya gutekereza ibindi ugomba gukora byerekeranye, sibyo? Uko bimeze. Sister, reka gatatu tuvugane. Nise kubutangwa mwana hano na beto. Nanjye nitwa Joshua. Alice. Umeze ute? Ega icyangwe. Ko natakaye mase. Natakaye. Byaba ari ngombwa kugwamo? Kunyerekana ijisho wakira. Wallahi nibyo? Nibyo cyane rwose. Oji. Uvuga ngo nzagukumbura pe, kandi ndacyagutekerezaho cyane. None se ndashaka kuzangwaho mwana. Byari so wowe mama wakunze wakubwiye. Cyafite umwanya urumva ducirige byatanzwe. Hano ni baby ya data. Akiri wambaye akahimwe kameze neza. Ushobora kumbwira ko ejo muganga yakwandikiye? Ntabwo watakayemo? Oji kabisa. Hano ari neza. Hari boga, hari ibirenge, ewa. Nirate nanjye ndike. Niba warakoze imana. Hagaze neza. Tatuma njyaho. Byahora. Isa biba ari ibintu biri aho tu. Biba ari ibintu biri aho. Bo. Twese turi abantu nibyo, sibyo? Kandi ikosa ribaho, ariko ikintu kibabaza cya mbere ni ugutsimbarara ku ikosa. Ndakubwiza ukuri, sibyo? Niba umunsi umwe narigeze gufata ikiganza cyawe nkavuga nti rwose mukunzi ni wowe nshaka ko tumarana ubuzima bwose, ntabwo nakwishimira ko ukora ikibi, ntabwo nakwishimira yuko undi muntu yaza akakuntwara ndeba maboko ye akundagije. Urakoze sheri, urakoze. Oya humura humura, erega si ngombwa guca bugufi, haguruka wicare, sibyo? Nta n'igikunda cyane. Ntabwo umwana wacu azigera atubonamo ikintu kimwe. Ntabwo tuzamuha urugero rubi, dore aho mubwiye aha ngaha. Buriya rero ndagira ngo mugire inama ya kibyeyi rwose, umbabarire unyumve mwana wanjye, ntabwo nshaka kuzakubona umeze nka ba bandi barimo batumira isazi ku muhanda bapfuye nabi bitewe n'imico mibi yo kugenda ukorakora impande n'impande. Rwose mbabarira ushake umukobwa umwe mukundane, nawe uzamunyereke mushyingire rwose mwana. Mushyingire nanjye banyambike. Deka. Bampa umutaka nitwikire nk'umubyeyi nanjye umpeshe ishema nka nyuma. Muri kumva Josh? Ubwo rero kugira ngo nanjye ngo njye bari kwa wese uratsinda. Nyine ni twese ari kutugira inama, njye ntawe twumvirane. Nawe wumva. Nanjye twumvireho twese. Rwose mwese ni mu nyundo gusa mushiki wawe mba mbona ari mu nzira nziza ukuntu. Asanga ari kugira ngo amutere inda. Inama maze iminsi mu ashobora kuba yarayumvishe rwose mba numva ari sawa. Narayumvishe hasigaye umusaza wanjye. Mugire inama. Ahubwo ndumva tumuhamagare. Naza nibura akabona tunishimye akabona akanyamuneza. Urumva birahita binatuma nawe bimufungura umutima abashe kumva ibyo tumubwira noneho nawe yiriwe. No mu ishuri yiga amasomo neza atuje. Ikindi rero ririya zina Keza wibuke yuko ari ryo nyirakuru yamubatije. Ariko wibuke yuko izina twamwise ari bari beza. Yego. Sibyo? Ndashaka ko guhera uyu munsi dutangirana n'ibishyashya. Yego ntabwo tuzarimwambura ariko tumwite beza. Iryo zina naryo arikumane. Si wowe uri mwita ubundi, si wowe uri mwita. Oya, oya. Umva Beza. Beza. Karame. Ngwino sha, ngwino. Joshua nyumva nka nyuma. Kumva ndashaka ko witwara neza. Kuri kujya kwegeka udukobwa ku muhanda ugira ute biriya ntabwo bikeneye. Niba hari umusheri wabonye umuzane aza gusure tuzajya tubaha rugari muganire hano ibintu byo ku muhanda uragira ngo abantu bazajye bakubonamo mayibobo. Niba nanjye mbazana hano wowe kuki bajyanye nyuma y'igipangu niba nanjye mbazana aha rwose. Kariya gakobwa ndakaza uzambaza ibyiza byako cyangwa ibibi byako nzakuganiriza. Ntabwo uri kubona ifoto ye? Aya foto ye usadusha ubwiza. Baba data we mba ndebera uwo mukazana wawe. Ako karara niko aka ngaka ari kukwereka hano. Umenya ko turi abakirisitu dusenga ugomba kuzana umwana usobanutse ufite gahunda. Nguwo ongera unyereke turebe mwana. Reba rwose. Murebe icyo cyiza wongereza icya musaza wanjye. Yarapfumuye amaherena ku mazuru, yarapfumuye ahantu hose. Ese sizo zigezweho. Urashaka kuzicuza? Ngwino nkubwire sha, ngwino mwana wa. Papa naje. Hey, ndagushaka. Ni amahoro se? Oya humura. Humura mwana wa. Mama, ikintu ngiye gusezeranya ni kimwe. Nsezeranya rwose mwana wanjye uteze amatwi. Nabirukanzemo kera narabakuzaniye sinzi niba nta naramuteye n'inda. Bazi. Ahubwo icyo ngiye gusezeranya. Reka mbanze mvuge. Yego. Icyo ngiye gusezeranya ni kimwe. Guhera ubu ngubu ngiye kukuzanira mukazana muzima. Rwose. Uvuze akantu kazima. N'impundu zirimo. Urabona mushiki wanjye ejo bundi twadukoze ubukwe rwose. Ubu ngiye gukora icyo ngiye gukora ntangiye kuba umwana muzima kuzanira mukazana muzima gusa narashutswe nshwa nabo bangere ku rukundo kandi bose nsanga ari bamwe. Abonye ko nta nyungu zirimo. Reka nkubwire rata iyi shusho urayibona ute? Ndayibona neza. Iyi foto urayibona ute sha? Ni neza bazima. Hanyuma se nawe niko bizaba bimeze umunsi washinze urugo? Kora aha rero nicyo mukundiye. Hanyuma reka nkomeze. Sibyo? Ibyo nyoko yavugaga rwose nibyo. So ubundi mwana nkubaze. Uriya ntiwishoye muri za ngeso mbi z'ibiyobyabwenge n'ibiki n'ibiki ko wari umwana muzima mwana wanjye. Byaje kukugendekera gute koko? Byaje kukugendekera gute? Ko wanyumviraga? Ko twicaraga tukajya inama nk'umuryango ko muzi ko so yabansigiye muri bato nkarbarwanira ishyaka mukaba mugeze hano ubu ikintu cyaguhinduye ni igiki mwana? Mama urabizi cyagiye nkiva mu butumwa nasohokanye n'umukobwa Wibabara musaza wanjye rega ndagukunda nuko utajya ubibona ariko ndagukunda. Aramuntwara ubwo bwose niho natangiye kwitera icyizere ngenda mfatafata uwo mbonye wese nubwo nabibajije. Nari maze iminsi nza ngaryama ariko nari mfite agahinda. N'ubu iyo mbyibutse. Abakobwa barahari ntaho bagiye, isi yuzuye ibisabo by'abakobwa ejo bundi. Ubu rero niyo mpamvu natangiye kubaguca. Murabizi ko kuva na kera nari umwana mwiza rwose, umwana mwiza nakubwira ko ari umwana mwiza, ariko nkimara guhura n'iyo kese byambereye ikibazo. Gusa ntabwo nabaganirije nk'ababyeyi banjye na sister, muzi ko twasigaye turi twenyine. Niryo kosa nakoze. Ubu nahubutse nyine ngendera mu kigare cy'inshuti nari mfite, ariko icyo ngiye gukora kubereka ko ndi umwana. Uvuze akantu kari urakoze mwana wanjye rwose. Ndakubaye rwose, tuzi ko ngukunda rwose pe, duhari tuzahaba n'igihe cyose turahari. Yego rwose bana banjye, buriya iyo turi kumwe rega mba numva nishimye. Biba ari byiza iyo turi kumwe n'ababyeyi, biba ari byiza natwe turishima, ibyishimo. None rero bana banjye reka dusezeraneho, umusaza niba hari utwo agiyemo dukurikirane vuba, ugiye kuruhuka ntacyo. Mushiki wawe nawe aragenda aha wenda abwira inshuti ze ko gahunda zimeze. Ariko sha nusiga Keza. Keza ntabwo aramusiga. Na Jimmy. Nari ngatanga. Okay, rero mama natwe twagusezeranyije ko tugiye kuba abana beza. Oya ni ukuri. Tuzabukora neza. Turi abana beza rega. Ntituzabaho gusekwa mu mudugudu, ahubwo tuzabyitegereza. Nitwe bazasigara batureberaho ako kanya. Mugomba kuba mwore bandebereho bana banjye. Si tugiye he? Wapi ngiye guhaha ku muhanda nze ngutekere umureti, se ntabwo ukumbuye umureti? Mama ndagukunda. Dushaka ko umukobwa wacu aba umuhanga, haba mu kubaka urugo ndetse no mu bwenge bwo hanze. Dushaka ko umukobwa wacu aba inyenyeri imurikira rubanda. Ndabeshya madamu? Nibyo nibyo, ahubwo sheri naribagiwe kukubwira. Uzi ko musaza wanjye wa wundi uba hanze yambwiye yuko agiye kudufasha, tukaba twashaka aka business twakora, ahubwo yize akabasha kugira amanota meza, ntiwamukorera nk'aka business agakora. Uranyibukije, ahubwo nanjye yambwiye ko Beza naramuka azanye amanota meza azamushakira buruse akajya kwiga muri Amerika. Wowe warangiza ugakina ukazana amanota abiri. Ntabwo nari mbizi, uzi ukuntu bishimishije. Uransezeranya iki? Ndagusezeranya ko nziga neza nkagira amanota meza. Yego rata mwana wanjye. Erega mwese ubundi iyo turi hamwe gutya ikipe yacu iratsinda. Kandi ndababwiza ukuri. Nta cyagira gute? Mushyireho rero niba turi kumwe, shyiraho, nawe shyiraho, oya gashyiraho. Nibyo, nibyo, oya shyiraho. Nibyo, nibyo. Kumwe nta cyaduhunga ba. Yego. Mbere ko tumaze kuvugana akaba atinze cyane n'izuba rikaba rimeze nabi, rimeze bite? Nongere muhamagare. Imyaka. Wagira ngo yanyumvaga. Kugira ngo yanyumvaga kabisa. Ubwo nahageze. Amasaraseseke, amasaraseseke. Awe yicyana. So, I miss you. Cyane. Ukumbuzi we. Cyane cyane. Niko humura, ha, ujye umenya ko usa gukunda, ujye umenya ko mama wagukunda, ujye umenya ko ikipe yose tugukunda. Ngaho ugenda ucyura umwana ku ishuri, sibyo? Mbese agenda ucyura umwana, ubanguke rwose, kandi mwambuke neza umuhanda sha. Ayoboka dore imihanda, noneho ngubu ndashaka kujyana mu rugo. Ushaka kujyana mu rugo? Ushaka kujyana mu rugo. Ufite umwanya? Umwanya turagenda noneho. Yatwaye ipantaro y'ikizi. Okay, noneho nsanze aha ngaha nari ndi kwifatira n'akayaga dore. Nca hanze nawe urabona hanze nahatumye mpinduka ikikara neza cyane. Wongere Neza neza. Ntabwo ari ukwitukuza ahubwo u Rwanda rwacu aba ari fresh man. Biba ari sawa ariko ugomba no gufata akayaga. Ariko ni fresh. Shari neza. Imana. Biraryoha. Ukuramo n'inoza amaso bakaba. Wow. Kubona uraciringa cyane. Neza kabisa ubwo noneho gahunda nimugoroba se uboneka. Roba ndaboneka. Natangira. Tase. Gufata keredi se kwamara igihe cyane. Nta nk'uko ndi mu gapozi k'agakonji n'icyumweru. Numva siyuzanye iminsi ibiri. Nta kibazo. Rero reka nze tugende. Tureba cyangwa gufata n'agacupa twisomera ubundi nimugoroba. Nabirenze. Ureba se erega iyi kipe nibyo nkubwiye irakomeye ntituzayisenya. Azabikora. Erega ndagukunda. Nasomye Bibiliya. Numva ndatsinzwe. Oya njye nubwo ubona ndakara uriya ndagukunda. Urugo rwiza. Ni urusenga. Ni urusenga. Ni urusenga. Ubwo rero nimugoroba tukimara kurya mbere yo kuryama isengesho niwo uri buyobore, ejo nanjye nzariyobora, ejo bundi beza riyobore. Ariko ugomba kuba pasiteri mu rugo rwawe. Kandi nanjye byanshimisha mbaye mama pasiteri. Ibyo bintu narabirose umunsi umwe ndimo ndabigisha amezi. Akoresheje ko cyabeshye wabirose ntumbwire. Ngo naguhaye ikibwiriza urangije ngo uvuga amena ntaragera no kuri amen kubera guhimba. Ukaba yarakubiyeho. Oya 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 oya. None se niba uwo muntu afite agaciro kundusha kubera icyo utamuhaye umwanya we ngo abe ari wowe wicaye hano nicaye? Nuko abinsabye nonaha. Mwese ntabwo wakwihangana ngo uze kumuvugisha nyuma. Sheri please. Waretse kujya mu maserivisi. Ndacyari bize. None nagira ngo ngubwire icyatuzanye aha ngaha n'ubundi bigitangira byahereye ni aha ngaha. Yamubwire nanjye nabonye ko cyagiye naje gusura ukamiza hanze ngo nambaye amakabutura. Wari uzima. Bigaragare yuko wari ufite abandi basore bazambaye amapantaro. Kugira ngo ubwire rero ko aya masaha amenye ko wifitiye abandi basore agira ngo umwanya ubiteho. Byacu birangiye umunsi ku iyi tariki, sibyo? Byumve ntabwo uzongera kumbona ukundi. Ingingo rero ntabwo rero nyine bureke to bayi kandi iragendera. Ariko ni brand. Oya sheri, ese uzi basi reka mubwire bwa nyuma. Ese uzi ikintu nanjye kubwire? Nese kumeze nk'umuntu ndakumva yimbwiye nyine yimbwiye ngo ndashaka kumva. Ese urabizi wa munsi njye nawe umunsi twaryamanaga. Wiki? Urabyibuka? Ntabyo nibuka. Ntabwo ubyibuka? Basi tukubwira ko ntwite. Ndatwite. Ubuki? Ndatwite. Yande? Yawe. Ntabwo ubizi ko ari wowe. Ugize uti? Ndatwite. Uratwite iyanjye. Wari uzi yuko twahuye maze kuryamana n'abakobwa bane? None nta n'umwe wigeze ambwira ko atwite. Sheri please. Iki? Urashaka iki? Ndagira ngo ubwire ngo iyo nda niba uzi kwitwita wishire ba basore bazi iwanyu. Sheri reka nkubwire. No. Uyibashyire. Njyewe sinteri. Oya sheri, urabizi ko umuntu wa mbere twaryamanye ntabwo ubizi. Rekura. Sheri. Bambwira nkubwire. Iyo mbigumane nawe basore bawe. Sheri please. Sheri waretse nkakubwira.